Ariko se uyu munsi ndarya iki? Imvane ku Mana yanjye, maze kwirera kariya kana kazi imirimo. Mva kambuze chéri icyo ari burye. Chéri! Amen. Kutaje kumbwira icyo turya uyu munsi? Nta kintu wateguye? Oya, ndi kukubaza nyine icyo ushaka. Ah, ndumva nshaka uturayi dutogosheje, tuboga. Tw'imvange harimo Tuboga. n'utunyanya. Twa dodo. Okay. Ya, byaba byiza ugashyiramo. Turaje. Arya ntiwambwiye ngo uko ugiye kuri botike hanze? Nari ngiye kujyayo ariko ndabisubitse. Ha, tutarava aho rero, kandi umubwize ukuri, sibyo? Chéri, urabizi ntabwo njya nkubesha pe. Uramutse umbeshye. Chéri, chéri, icyo kintu kuva twamanana nakubesha? Tubanye imyaka ingahe? 6, nakubesha? Ntabwo Ntunyizere? urambeshya. Suza umutima wanjye. Ntabwo ndakubeshya, nta nturambeshya. Okay. Genda. Bambaza rero, niteguye kugusubiza. Okay, amagambo ndeke kuyita amagambo. Urakubona kano kana twasigaranye k'inshuti yawe, era murumuna wawe, we yakwiboneye ugakoresha imirimo ivunanye. Ego, kari gukora iki buriya? Simbizi, gusa ujya umukoresha imirimo ivunanye kandi ni akana gatoya. Guinea dip is ready to. Chéri. Ngewe tuvugishe ukuri, nsanze ari byo, uwo mutima ni uw'ubunyamaswa. Ego chéri, umutima wanjye urabizi. Okay. Nta mutima we ko kariya kana singafata nk'abana bagiye ko. Nta kibazo. Nta kibazo, ntungire ikibazo rwose, kariya kana gafata neza, umva. Okay. Mbese nta kibazo. Mbese mbifate nk'amagambo? Ya. Murumuna wawe Ariko yakubeshyera? agira amagambo. Murumuna wawe? Yaraduteranyaga no mu rugo, agira utugambo twinshi twinshi akura. Buriya rero tubanye nk'ukwezi wamuzinuka, agira amagambo, arateranya. Ariko ni ukukubesha, ntugire ikibazo rwose. Njyewe sibyo, ibi bintu ugomba kubyigaho. Inshuti yawe yagusigiye umwana ikwizeye, none niwe uteka, ngo umwana niwe uteka. Ego, umwana si uriya mwana azi guteka. Niyo mpamvu nariye ibiryo bidahiye. Yesu Kirisitu! Okay, njyewe kanze ndabitekerezaho, ngiye kuba nirambitse gato. Okay, nta Sibyo? kibazo, nta kibazo. Shaka ngutegurire iyo mirire. Okay, nakusabye imvange ushyizemo utuboga, ntacyo bitwaye, ubwo turi kumwe nacyo. Sawa. Kumara ubwo reka tubare. Umva, kariya kana kagomba kubiteka, bakiyigisha n'utwana. Inzara zanjye ziranduye. Yesu! Allô chéri. Allô chéri. Uhora ngiye ku kazi. Oh, uragiye? Bye. Akazi keza. Bari babitunganyije ibyo nakubwiye. Yego. Sawa, ubwo nawe mu kanya. Yego. Okay, bye. Bye chéri. Have good day. You too. Nta n'impamvu sharage. Alice! Karame. Bayo hano. Garama. Harya uzi guteka? Gakeya. Aha. Ubwo icyo chéri. Noneho urabona bino birayi. Ugiye kubihata. Ibi byose ntabwo nabishobora. Ubwo mwana wose se. Mva nkubwire mukuru. Bino birayi, zino nyanya urazikata, ushire hari amavuta, igitunguru. Ndi kukwigisha uko bateka. Numara inyanya zahiye, ushiremo ibirayi, ushiremo n'izi mboga. Iyi voka ntuyirye, uyirebeshe amaso uniyashire. Okay, gira vuba rero. Gira vuba hato. Ariko se uyu mwana ni iki? Umva. Umva mwana, Alice, ndagiye, ngiye kureba kariya gafilime kasohotse, ngaruke nsange biri gutogota bike gusa. Asoni. Uriya mugore ngo azamfata neza, none dore ibyo ari kumbwira. Kanirire, niyo yagira ute, ariko apfa kuba nariye. Kanirire, kanirire. Kararyoshe we, ariko uyu mugore aranyica we. Ariko ni intare y'ingore. Ndumiwe. Kanirire, inzara yarinyishe. Mbega umugore, mbega umugore! Kanirire, ubundi anyice, ariko nariye. Kuko ijambo ry'Uwiteka ritunganye. Mama, uragiye sinagenda. Ubusa ntiwabonye ibyo muko. Ngo ndamwibye, mwibye ibyo bitambaro se? Dore uko Ibyo yazanye. Umve, ndagiye rero, ntabwo Uzasubize mukecuru. Nzagenda mubwira amabi yawe. Ntabwo menyereye rwose kubona ufata abana Mbona nabi. kera yagiraga amagambo nari nzi ko Nta nukura bizarangira kumbi. Ukuri ntabwo Warakoze kuzakwemera. kudusura, ngaho genda. Ntabwo kugeza nunaherekeza ama Guherekeza mw'ibikisi. Amabi urayuye. Genda mana, ngiye kubyibuka. Bofure, bofure, ndagiye. Nari ngiye kugenda ntakusezeye. Mbese bigenze bite? Sha nyine. Mbona n'ibikapu urava Ndagiye ahubwo. Ugiye? Ndatongeye, turahuye, ndatashye, ndagiye. Ntabwo naguma kwihanganira kubona umwana afatwa nabi kuriya. Nuko umugore wawe yakubeshye ko atari byo, ariko ni Mukuru wawe? Yes, urabona asa namperekeje ahangaha, tugenda. Uramubeshya. Aha uzaba umpa amakuru. Kwibi ntabyihanganira. Ndagiye, wowe uzigenzuye. None se wamba uri ugasubira mu rugo tukaza kuvuganaho Oya, gusa? byarangiye, asezeye. Nawe ahari? Arahari, yanze no kumperekeza. Arahari, okay. Oh, ubu uhagaze hariya aho gufata tagisi, njyewe ndaje mpagusange mu kanya. Okay. Maje kumubaza impamvu, uretse manze mbike document zanjye gusa. Okay. Njye ndaje. Ya, ubwo ndagutegereza, ariko Untegereze. icyemezo nagifashe kandi sinsubira Sawa. inyuma. Let's go. Telefone yanjye nyishyizeho. Yesu we, umva kano gafilimi nari ngaheruka kera we. Chéri, ugeze aho uteka. Nta soni, ibyo mbona ni ibiki? Ibyo yarambwiye si ngibi, simwifatiye. Simwifatiye, uri kubona bavuga ngo iki? Fata umwana wese nk'uwawe. Ubwo ntibafata umwana wanjye kuriya wafashe uw'abandi, bizanshimisha? Kanze nkore nsange wacecetse, kandi nta mikino myinshi. Kurusha iwe, mbekurushe ku Mana yawe. Ariko ndarushimana, umutwe uri kundya, nsinziriye. Yasinziye. Njye gufata phone, buhoro buhoro. Papa. Muhamagaze, muhamagaze. Allo? Ma, uzaza ryari koko? Narategereje. Uraza uyu munsi? Imana ishimwe we, urebye ibintu igiye mukora cyangwa yo. Imana ishimwe. Byose ndabikubyaye tugeze mu rugo. Imana ishimwe. Uzi ko ngukumbuye, si ubwo uzaza ryari? Ariko ni ukubera iki wambeshe ngo zamfata neza? Imana ishimwe kuri buzi munsi.